twubake umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIJEPRO. Tubahe ikaze mu kiganiro twubaka umuryango nyarwanda. Ikiganiro mutegurirwa na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIJEPRO. Twubake umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIJEPRO. Mu Rwanda rwo hambere umugore yari yarahejejwe mu bintu byinshi. Ntabwo umugore yabashaga gutanga ibitekerezo ari ibyubaka umuryango ndetse n'igihugu muri rusange. Habagaho akazi k'abagabo ndetse n'akazi k'abagore. Yewe niyo umugore yabaga abashije akazi k'abagabo ntabwo yabaga yemerewe kugakora. Kuri ubu mu Rwanda dufite abagore bari mu nzego zitandukanye kandi babashije kwiteza imbere. Dufite abagore bagaragara mu buyobozi, mu mutekano, mu bucuruzi, ikoranabuhanga, mu buhinzi ndetse no mu bindi. Muri iki kiganiro twaganiriye na bamwe mu bagore biteje imbere babinyujije mu kwihangira imirimo. Nitwa Umwizerwa Giselle, nkaba nkora muri Apaforme Driving School, nkaba nkora akazi ko kwigisha abantu gutwara ibinyabiziga kuri kategori B. Nize comptability. Urumva nta hantu bihuriye no kwigisha imodoka. Ariko burya ntago buri muntu wese akora ikintu yize. Hari ubwo uba warize ikintu bikaba ngombwa ko wiga ikindi cyane cyane nk'umwuga. Urabona aho yuko nk'uru Rwanda badushishikariza ahubwo kwiga imyuga kuruta ibindi kuko nicyo kintu wabasha kwifasha kwikorera. Urumva nshobora gutwara umuntu, ushobora gukora akazi ko kubushoferi ko gutwara umuntu, ariko nshobora no gukora n'akazi ko kwigisha. Urumva bibaye imyuga ibiri itandukanye. Banyita Umutoni Gatanazi Alice, akaba ari ngiye watangije uru ruganda Prosperity Mushroom Village. Prosperity Mushroom Village ni uruganda rukora duhinga ibihumyo, tugakora imigina, dutanga service zijyanye n'ubuhinzi bw'ibihumyo. Natangiye business mu mwaka w'ibihumbi 2014 nibwo nayitangiye. Nyitangira ari ibintu bito cyane ariko bigenda bizamuka buhoro buhoro uko imyaka igenda itambuka. Nitwa Maria Mayanja, ndumwe mu bashinze company yitwa Angaza hano i Kigali. Company Angaza ikora ibikapu bitandukanye, hari amasakama, hari amaporte-monnaie na laptop bags. Mbese igikapu cyose ushaka twagigukorera. Dutandukanya n'abandi bose bakora ibikapu nuko dukoresha imyanda ya plastique, akaba ariyo material dukoresha cyane, tuvanze n'ibitenge nangwa se andi matisi. Nitwa Ujeneza Yvonne, nkaba ndi umunyeshuri hano muri Kiye kandi nkaba mfite business yanjye ya Cyber Cafe. Yewe nitwa Mukayiranga Epiphanie, nkaba ari ngewe directrice wa Bella Salon School. Araha mwaje mwabonye n'abanyeshuri hariya hejuru. Nkaba ari nge washyizeho iri shuri ry'umwuga. Nasanze gukora umwuga gukora ibintu bya beauty ari ibintu bizana amafaranga. Kuko nge hari ahantu nabaye henshi nkajya mbona ukuntu iyo ugiye kubikoresha baguca amafaranga. Kandi nasanze hano mu Rwanda abanyarwandakazi n'abanyarwanda n'abakobwa bazi kubikora pe, kandi banabikora neza. Burari umuntu uzi gukora ikintu ariko hakaba n'uzi kugikora kinoze, nko gusuka inwere hano barabizi cyane ukabona ari byiza. Gukora maquillage usanga bazi kubikora neza. Noneho ndareba ndavuga ngo washyiraho iryo shuri kubera nanjye ariko narabyize nyine birantunze, kumunda birantunze muri ibintu bya beauty. Nkaha turi ni muri cabine nkoreramo ibintu bya facial, ibintu bya tatouage, maquillage permanent. Nkagira inama n'abadamu amavuta bisiga bikurikije n'uruhu rwabo, nkanababwira n'ibintu bijyanye n'ubwiza no kumenya uko wenda wakora coupe y'imisatsi bijyanye n'uko umutwe wawe umeze cyangwa taye yawe cyangwa uko ukoze bikabya kubera. Ngaho nkaba nagera no ku bintu by'imyenda.
hakaba uburyo wamenya kwambara imyenda bitewe na taye yawe. Ubyibushye ukagira imyenda wambara ntikubyibushye ariko ushaka nyine kwerekana ko utabyibushye. Unanutse cyane ukamenya imyenda wambara, ukamenya amakuriro wishyira ku mubiri bijyanye n'uruhu rw'umuntu. Aba ba rwiyemezamirimo mu gutangira aka kazi hari imbogamizi bagiye bahura nazo, ariko hari n'uburyo bazivuyemo. Imbogamizi ntabwo zabaye nke, zari nyinshi cyane, surtout que bwari ibintu by'ubuhinzi, nta kintu nari mbiziho. Urumva ko imbogamizi zitagombaga kubura. Nagiye muri domaine numva ntafiteho notion, ariko bigenda biza buhoro buhoro. Urumva imbogamizi zari nyinshi ku kintu ntazi. Icya mbere navuga ni imbogamizi ku bijyanye n'abakozi cyane cyane. Gutangira business, guhita ubona umukozi uzi neza ibintu ugiye gukora ntabwo biba byoroshye. Nicyo kintu cyabanje kungora, ku buryo kubera iyo mpamvu au début twakoraga ibintu ntibibe byo. Kubera iki? Abakozi bari bataraba forme, soit nafasha abakozi batabizi neza, ariko buhoro buhoro nagiye mbona abakozi bari qualifié. Urumva ntangiye yaba ngewe utangije business nta kintu nzi, muri recrutement nkoze simvuge ngo mfashe uyu ngo arabizi neza, ngafata juste pour kutanta ndebe si abizi, finalement nkareba atabizi neza. Ariko buryo watangiye ikintu umenya uko uyansortisa, uko ukivamo neza. Nageze aho mbonye ko bitagenda neza nk'uko mbishaka, shaka umu agronome noneho wabyigiye araduforma, yaba njye waramforma, yaba abandi bakozi arabaforma, dukorana igihe kitari gito kugeza igihe twamenyeye de quoi il s'agit, ibyo turimo tumenya ibyo ari byo. Urumva nakoreraga auto école, ntangira mbona abanyeshuri banyohereza abanyeshuri bo kwiga, rimwe na rimwe hakabaho abanga bakavuga ati ubundi umukobwa yakwigisha gute ukabimenya ugafata, se we arabishoboye, ugasanga haracyari izo mbogamizi, haracyari icyo kibazo. Ariko njyewe ikintu nakoraga nabashaga gushyiramo effort ishoboka kugira ngo wa muntu urimo kuvuga ko ntabishoboye byibura abone ndimo ndigisha mugenzi we wabyemeye kandi abone ko nshoboye. Urumva nashyiragamo imbaraga zidasanzwe kugira ngo nkompete na babandi b'abahungu b'abagabo bavuga ko aribo bashoboye. Bigenda gutyo gahoro gahoro, abantu baza kuza kunyiyumvamo, batangira noneho ntangira kugira abakiriya benshi. Mbonye ari ibintu bifite akamaro, ndavuga se njyewe nareka gukorera undi muntu gute ngiye nkikorera. Ntangira kugenda saving udufaranga duke. Urumva nakoreraga umushahara w'ukwezi, ayo bampaye nkakoresha makeya, nyine urumva habamo no kwibabaza, nkakoresha makeya nka savinga menshi. Nyuma nza kuza kubona amafaranga make, yenda nk'ibihumbi nka 400, mbasha kugura akamodoka kari gashaje. Abakiriya nyine urumva nk'umukiriya abona imodoka nshyashya n'indi ishaje, ntago yajya kuri ya yindi ishaje kandi abonisha. Genda gutyo mw'ubwo buzima, ariko nanone nkomeza nibabaza utwo mbonye nkadusevinga, nza kuza noneho no kugera ku rwego rwo kugura indi nshyashya. Njya muri kampani ya Performe Driving School, ndabasaba bayemerera nabo kumfasha bampizina, ubundi umufatanyabikorwa wabo. Natangiye n'abavuye hanze kuko ntabwo nari nzi bafite wari ufite certificate y'ibyo yize bijyanye na beauty, kuko bumvaga ko ibyo bitigwa umuntu apfa kugenda akabikora. Natanguye nkorana n'abantu nyine batabifite, ariko ndabatraininga, ubu bafite amacertificate kuko dutanga amacertificate hamwe na WD. Kubera ni ishuri naratangiye njyenyine bingora konza kwerekana ko ari ishuri rishobora kuba umwuga nk'iyindi. Uko mwabyumvise rero, batangiranye n'imbogamizi nyinshi, ariko babashije kuzirwanya. Kuri ubu hari aho bamaze kugera kandi hashimishije. Ahantu ngeze naho navuye biratandukanye cyane, n'intambwe nyinshi cyane, nago wabyumva. Baze nayo guhera ku mushahara mutonya w'ibihumbi 50, ariko ukaba ugeze byibura nko ku mushahara ngiye nakwibarira, kubera nikorera nakwibarira byibura nk'umushahara w'ibihumbi 400 ku kwezi. Urumva nakubye inshuro nyinshi cyane. Business yanjye ikintu imfashije mu buryo bwo kuriha amashuri, ifasha famille yanjye, nanjye ubwanjye ikamfasha
bishyize mu buryo bw'imibare bw'amafaranga ushobora kwinjiza nk'ibihumbi 500 ku kwezi. Twatangiye dufite munsi y'amafaranga ibihumbi 30. Yego, njyewe n'umugenzi wanjye nyine twafashe, natangiye nkiri umunyeshuri muri kaminuza, yazanye amafaranga yari yasevinze, nanjye ndazana yanjye, nyine turafatanya turakora sample za mbere, akaba ari izo twagurishije. Kugeza ubu ngubu navuga ko twinjiza amafaranga ibihumbi 500 ku kwezi. Kubera ibyiza bamaze kugeraho kandi byubaka igihugu, nibyo bituma bagira inama urubyiruko rw'abana b'abakobwa ndetse n'abagore kutitinya bakiteza imbere bihangira imirimo. Nabatinyura nyine mbabwira ko ni umwuga, bakanabyishimira iyo baje kubyiga, bakaba fiyeri y'ibyo bagiye kwiga. Ni umwuga urimo amafaranga, ni umwuga uri imbere, ni ukuvuga buri wese imisatsi irakura, buri wese inzara zirakura, buri wese akeneye guhindura modeli. Ni umwuga ufite, ni ukuvuga aho kugira ngo yicare avuge ngo njyewe ndangije segonderi none se ko nta mafaranga mbonye, cyangwa se ko ntashoboye kugera ku manota asabwa kugira ngo nkomeze reka nicare. Oya, ndabatinyura nibijya umwuga. Uyu mwuga njyewe nigisha ni umwuga mwiza kandi urimo amafaranga. Ibyo ndabibabwiye, nabo barabizi, bagenda banabibwirana, nibatinyuke nibaze nibijya umwuga. Beauty ni byiza, ubwiza nta utabukenera, wese yamaze gukora ibyangombwa byose bibaho ashaka gusa neza, kandi duhora duhindura. Umwihariko nakangurira urubyiruko rw'abakobwa kudatinya business. Gukora business ni ugufata icyemezo gusa, iyo wumvise ko ugomba kubishobora kandi ugomba no kubikora, icyo ngicyo kirahagije kugira ngo utere intambwe ukore business. None rero urubyiruko rw'abakobwa mutangire mufate ibyemezo, mujye muri ICT, ibafitiye ubumenyi, ibafitiye amafaranga mushobora gukoresha mutiriwe musabiriza. Akenshi nk'iyo ngiye kugira abantu inama, nitangaho urugero kugira ngo babashe kubyumva. Urumva, reba nawe umuntu watangiriye ku mushahara w'ibihumbi 50, akageraho akazamuka akagura imodoka y'ibihumbi 400, akagera akazamuka akagura imodoka ya miliyoni 4, akagera akubaka inzu. Nk'ubu ngubu mfite inzu mbamo, mfite umwana ndera, ubu ari no mu ishuri yatangiye kwiga, arimo kwiga, ndamurihirira ishuri, nkabasha byibura nko kuba nakwinjiza mu kwezi ibihumbi 400. Urumva, ushobora no gutangira ku kantu gatoya bitewe n'intego ushaka kugeraho, ukaba wagera hahandi wifuza kugera. Nk'ubu ngubu nanjye hari ahantu nkifuza kugera, ntabwo urugendo rurarangira, ariko byibura noneho nsigaye mbona yuko za nzozi nari mfite no kuzigeraho nazigeraho, bitewe naho maze kugera ubu ngubu, ubu namaze kubona ko bishoboka. Ukuyeho ubunebwe, ntusuzugura akazi, ugatekereza wakora. Nk'uko mwabyumvise rero, nta kazi k'umugabo nta n'akazi k'umugore mu iterambere. Bari namwe bategarugori, buri muntu wese ufite ibitekerezo byakubaka ubuzima bwe ndetse n'igihugu muri rusange. Umwanya wanyu ni uyu nguyu wo kwihangira imirimo ndetse no kwiteza imbere. Mwakoze kurikira ikiganiro cy'uyu munsi, mugire ibihe byiza. Twubaka umuryango nyarwanda ni ikiganiro cya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIJEPRO.